Hello. Wiyana. Iminsi myinshi tutabavugisha, nongeye kuguha ikaze kuri CC Free TV. Yego, urakoze. Uri Urakoze. kumvikana live rwose, abantu benshi bagutegereje kumva amakuru y'ibintu biri kubera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Cyane cyane twaraye twumvise imyigaragambyo ikomeye yabereye mu mujyi wa Goma, kandi tubizi neza ko uherereye hafi yawo. Yego. Amakuru ko haramutse, turagira ngo tubwire uko byiriwe n'uko byaramutse muri ino joro ryo kuri uyu wa gatanu, tubwire no ku cyumweru no kuri uyu wa gatandatu uko byifashe. Mbere na mbere naje kugushimira kuko wanyirukanye kuko ukaduhamagara. Yakoze. Nabundi ibyo nk'uko bivuze ejo ku mugoroba habaye imyigaragambyo mu mujyi. Nagiye ubu tubwana merereye mu nkengero zawo. Amashuri bashishikariza abanyeshuri kujya mu muhanda kwigaragambya. Ngo bari kwamagana ariko Leta y'u Rwanda ngo ko iri gufasha ngo umutwe wa M23 ngo barashaka ko abasirikare u Rwanda bari muri teritwari ya Rutshuru n'utundi duce tugiye dutandukanya M23 yafashe ko bataha. Ayo makuru ni ukuri? Amakuru ni ukuri. Noneho nicyongeyeho, bongeyeho ko ngo na Uganda nayo ngo ifasha M23. Noneho habaho imyigaragambyo yo kwamagana ibihugu bibiri, Rwanda na Uganda. Urarumva ntako noneho bongeye kwadukira abantu bakuru b'imirwa y'Ikinyarwanda cyane cyane. Kuko ubu ngubu tuvugana ya ibyo niboneye n'amaso yanjye. Hari umuturage uvuga Uvuga? ururimi rw'Ikinyarwanda, noneho umuturage yari umucuruzi ukomeye muri karitsiye yari mu nkengero. Ibyo nkubwira ni byo niboneye n'amaso yanjye, kuko bose bari bamuzi, bari ari gahunda ko yari yamenye amakuru ko bari buze kumuhiga. Bari bapanze kumwica nabi bitavugwa. Naza kubimenya mbere yabo, ye nambonye namwiboneye icyo mbabwira. Ni uko Yego. arangije arasohoka ku mugaragaro ari kwitotomba, aravuga ni njyewe, ibi ntibishoboka. Yarigaragambye, ndabizi neza. Yitotombera biki? Yitotomberaga ibyo byose, yari yamenye amakuru kandi nta buhungiro bundi bwari buhari. Aravuga ati byanga bikunda, ubundi yararambiwe. Urumva nawe nimba yakoraga ubucuruzi bukaba bwarahagaze, bakaba bari kumuhiga. Ari kwigaragambya, navuga nti ntibibaho, n'ubundi ni ugupfa no gupfa. Yari afite imbunda, arangije arayitunga ayirasa mbere yo kuba mugeraho. Ariko igitangaje ni uko n'ubundi baje kuza baramutemagura kandi yarashwe. Yirashe. Yirashe. Arangije baraza, bahageze nabo ubwabo basongamo, barababara, barushinyagura, bavuga ni uko twagushakaga siko tukubonye. Bo bashaka kumwitesha ibikoresho gakondo bisanzwe. Yewe data we. Ibintu birakaze. Ubu noneho ikiriho cyo ni ukubaba uriko uhisha ururimi rw'Ikinyarwanda. Ibyangombwa ni ugusaba kubanza gucunga ko nta muntu uhari. Udafite diyabete mu nzu ni nk'abo bose ni bari gusohoka bakirasa, bakigaragambya, nabo ku ruhande rwabo bagufata bakumerera nabi. Barafata umuntu bakamubaga nk'ubaga itungo. Hari akavidewo nigeze kubona ku mbuga nkoranyambaga bari gutemagura umuntu ahantu mu gishanga. Ibintu bibera muri Kongo rwose biteye ubwoba. Abantu bakeneye rwose ubuvugizi ni abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, niba ari urwo rwego bigezeho ko numva bikomeye. Binano birakaze kugeza ubwo noneho mu duce tumwe na tumwe bo bafitiye umujinya Abanyarwanda kubi kubi. Kuko noneho hari n'uduce na tumwe tumwe na tumwe bagenda bakanabateka, bakabota agacya ku muhanda akamutwika, Ewe. kubw'umujinya bakamurya. Kubona turamuriye kubw'umujinya.
Baka mu video amwe namwe bagenda kwirakwizwa. Eh hari video nabonye rwose. Bakifata n'ama video bakayasharinga n'abandi. Ariko umuvugizi wungirije mu bya politiki wa M23 yigeze kugaruka kuri ako kantu arabivuga, aravuga ati rwose hano bateka umuntu bakamurya imbona nkubone mbere y'amaso y'abantu. Ibyo byose baba bazi ko nyine ngo berekane nyine uburakari n'umujinya bafitiye u Rwanda n'Abanyarwanda. Abo bantu uko ari ibisi. Noneho iyo ngewe ngo baba Uganda. N'abagande nabo batangiye kuba utaka. Batangiye guhura n'ibibazo muri Kongo. Batangiye kuravu. Kwike abantu kumva ari inyamaswa, ari abantu barya umuntu uhumeye ku mwuka nk'uwabo bakamubaga bakamurya. Mu kigaragara barahangayitse, bari kubabazwa n'ibyo babona bibakorerwa kw'intambara zihoraho, nta muntu ugihingana nyine bo baricara akabona ko ibibazo byose bari kubiterwa n'ibyo bihugu byombi. Ibyo byose rero nibyo biri kubatera kuba bakwinjirira kurya ibara ry'umuntu, kubera umuntu afashe umwanzuro wo kurya umuntu ubizi ko ari ikintu kizira. Ni ukwerekana uburakari kuvuga ni n'amenyo ndakuriye. Ndiho umujinya kukwereka ko twese bari badufashe ari byo badukorera. Ubwo burakari ko numva buteye ubwoba, kandi gisekede ibintu byose biri kubarebera, ahubwo yongezamo umunyu ati abanyarwanda n'abayuganda ni bo bantu bari kudutera. Ubwo gisekede aho ngaho afashwa ate muri icyo gihugu? Ubundi mu myigaragambyo nuko bari kubashora bavuga ngo bamagane u Rwanda na Uganda. Nkeka yuko ndetse no kwa nakeka n'abaturage ubwabo barabibona. Nabo ubwo barabyivugira yemeye akajya mu mishyikirano na M23 ntabwo ibyo byose byakabaye bigera kuri iyi rero. Batuza n'intambara ikarangira amahoro akagaruka igihugu. Nkuko n'ubundi we ubwo bavuga ngo ntakwicarana n'umwanzi ngo ntibishoboka ngo ntiyakwivanga nawe, ariko yibageza neza ko hari izindi nyeshyamba ashobora kuba yariyometseho kandi ziri kumwe nawe. Cyane cyane nka FDLR yasize ikoze FDLR Rudurunana n'indi mitwe agenda yiyomekaho, iyo ngiyo nayo irwanya Uganda. Rwanda n'igihugu cy'u Rwanda na Kongo nuko nahubwo barabizi neza ko uretse kubirwanya Uganda n'u Rwanda nabo ubwabo barabizi ko bari ari abanyagihugu bakaba bari mu gisirikare cyabo. Narabizi neza ko ari abanzi be, ariko uko yahuje nabo kuba yakumva imishyikirano we kubwe iteka ryakumva rya nta kibazo gihari kuboneka mu bashore da n'ibyo ngibyo. Wikenu ego kora avuga serekani ryame ntekane ubundi abandi basigare bamarana nge niturije. We kuko nta kiza na kimwe cyamuza yaba icy'inzara ndetse amasasu abarinzwe. Ibi byose rero waba yumva aba ameze nk'uri gukina game kandi abaturage bari kubabara. Abantu benshi bamufata nk'umuntu w'umugambanyi, nk'umuperezida wabayeho wakoze ibintu abantu benshi batatekerezaga. Yagiyeho abantu benshi bumva ko aje guhindura byinshi, aje kubaka umubano wari utameze neza hagati ya Leta y'u Rwanda na Leta ya Uganda nako na Leta ya Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ariko arangije ahubwo biradogera cyane kugeza na n'ubu ngubu abantu bagerageza guhuza hagati y'u Rwanda na Repubulika Demokarasi ya Kongo, ariko bikagiraho binanirana. Ubu ngubu ikibazo kiri muri kino gihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo ni ikibazo cy'uko M23 bari kuyitegeka ngo ihagarike intwaro izimanike zishyire hasi, ariko M23 ikavuga ko nta gahunda yo kumanika amaboko no kwemera guhagarika imirwano mu gihe batubahirije ibyo bagiranye mu masezerano. Ubu ngubu abaturage bari ku ruhe ruhande? Abaturage rero barabizi neza ko M23 na nyine yo ivuga kari ku mutima nta mbereka ibere ku ruhande. Ndakeka ko abari mu gace kayo ifite baratekanye kurusha uko abakiri ku yindi zone itaragera.
bahangayika mpamya ko yaba umunyarwanda uri aho yiri aratuje yaba n'umukongomani uri aho yiri aratuje uretse ndakuba utasinzira kubera ibitero igihugu cyake kubamanuraho ibisasu binyuranamo ari kumpamya ko ntawuza ngo ahungabanye umuturage ntawuza ngo arye umuntu ntawuza uryango n'imyigaragambyeho ntabwo ihari kandi nayo ubwayo igayira abavuga ni muhumure twe nta ntambara dushaka nyamara ibyo turi duha uburenganzira nk'abanyagihugu areke kutubangamira twifashe imara ntabyo gufata igihugu bo bari kuvuga bashaka bashaka amahoro ni iki cyonyine abo bari guharanira ariko Gisekedi akavuga ati muri abanyarwanda mugomba kuva muri kino gihugu mukajya mu birunga ariko nibyo ngibyo we ubwe niko ariko byumva ariko unarebye nimba umuntu yarahawe ibyangombwa by'uko ari umukongomani bavuga ikinyarwanda mbese ubu koko birababaje ntabwo wowe ubwe ntabwo abyumvise nyine ndi ni kukubwira ameze nk'uri mu gukina game yibereye mu hera reka mvuge gutya ariko hari abantu bese kubabaza ariko na ntabwo biramba nta muntu ugira nawe ngo birambe igihe kizagera ane ko yibeye ariko Gisekedi rwose muri kano karere k'ibiyaga bigari akomeje kwandika izina ritari ryiza kuko ibihugu bigiye bitandukanye byohereje intumwa mu gihugu cya cy'icyo gihugu cyanyu cya Congo ngo babe bayareba uburyo bahuza perezida Gisekedi na perezida nyakubahwa Paul Kagame w'u Rwanda ariko bigeraho binanirana pe ntaho batageze ngaho muri Angola i Rwanda perezida Gisekedi bamwicaza bamushaka ko yicarana n'umutwe twaje intwaro bagakemura ibibazo bafitanye akabyanga akavuga ati nta mpamvu yo kwicarana n'umutwe twaje intwaro wa M23 dore ko wawufata nk'umutwe witwaje intwaro atawufata nk'abakongomani Gisekedi mu baturage baba bavuga ko ari umuperezida ubakwiriye cyangwa baba bamunenga bavuga ati nta muperezida mu baperezida bigeze ubumva perezida Gisekedi bamuvuga bate abaturage ntabwo bamwishimiye icyo ni ikintu cyo nkubwiraga kuko ni wa muntu aragenda yagiye mu nama bajye mu mishyikirano iyo yabaye buri wese ateze amatwi avuga nti ese ari bukunde ibi bintu birambye arabyemera n'umuntu abikurikirana avuga ko yabyemeye ahubwo akaza abanyagihugu bavuga bati twe tugiye kubona umutekano w'umudendezo ahubwo azana andi amasaro make avuga nti ntibishoboka kandi yari kumwe n'abandi hari ibyo asinya akabyemera kubona amahoro agaruke ariko nageze wagira ngo sinzi we nyine atasubira muri ya mikino yiwe abaturage ntabwo bamushyigikiye abemana nta kimwe kigikiye ni babandi nyine baba binjije mu politiki ivuga ngo ebura n'umwanzi bakagenda muri icyo gicu ariko ndabizi neza ko ku mutima atabarimo pe kuko ntabwo bakunda umuntu utakwifuriza amahoro oya ntabwo bibahoze bibaho Gisekedi yanze imishyikirano ubwo nta kundi urafite